sindi mukuburira hasi ubu sindi mukuburira aho ngasi nabuze amafaranga yo kwivuza se wavunwe niki naratitaye ngenda ngiye n'imbaraga zanjye uko zingana mu ntege nke z'izabukuru n'imvune imumereye nabi aciye akabogi ku muranda umukecuru Kabagande Godanse utuye mu murenge wa Kigali mu kagari ka Nyabugogo kuruba aratabaza arira yo kwarika ngo bitewe n'ubuzima bumushaririye n'abuzukuru be bakaba batarabashije kujya ku ishuri bitewe no kwamburwa na rwiyemeza mirimo wafashe inzu y'ubukode yagombaga kuzajya yicara amafaranga 50,000 mu kwezi ngo ubundi bakazajya babikamo ibikoresho by'ubwubatsi byifashishijwe harimo kubakwa no mazu yatujwemo abaturage ahazwe nka Norvege ngarika akaba yarishwe amezi ane hakaba hashize igihe kingana n'amezi 5 atari yakongera guhabwa na yakugwa buri gitunguru kugeza ubwo yanakoze impanuka kurubaka bavuga ko ari kuborera mu rugo bitewe nuko yabuze uko yakwivuza ngo kandi inzu yakabaye imurengera n'abuzukuru none ikibazo naje guhura nacyo nuko abana abuzukuru banje ise yaseza bubakiye inzu yo kugira ngo izabarihije amashuri none abana baricaye nange umunaje kugira impanuka ndavunika mbibagezaho mbasaba amafaranga yo kwivuza kwa muganga ndayabura bakajya bambwira ngo baraje ejo nkabahamagara bakambwira ngo baraje ejo bundi nkabahamagara bakambwira ngo baraje none dore bigejeje magingo yangaye ubunda borera mu nzu nabana nabuzukuru banje baricaye ese ntibampe inzu yanjye bakuremwe ibintu byabo bampe inzu yanjye nyikodeshe nabandi cyangwa se banyishyure bigira inzira nicyo kibazo mfite amasezerano mwayagiranye nande amasezerano twayagiranye n'umugabo Didasi n'undi witwa Kagabo ubwo rero muri amasezerano twagiranye bari kujya banyishyura amafaranga 50,000 buri kwezi amasezerano yanjye rero nayo ariko nyuma baje kuza kuyica baranyambura ubu uri kwishyuza amafaranga angana iki ndishyuza amafaranga 250,000 igihe kingana iki cy'amezi 5 ku murongo wa telefone twavuganye na Kagabo Anastase umwe mu bagiranye amasezerano y'ubukode mu kubika ibikoresho by'ubwubatsi muri iyi nzu y'uyu mukecuru avuga ko ngo hakozwe raporo akaba ategereje ko ngo umujyi wa Kigali ushobora kuzamwishyura nawe akaba yakwishyura uyu mukecuru cy'amazina yanjye ni Kagabo Anastase kuko ngenda umutekinisiye nanjye nakozemo aho ngaho ubwo rero inzu y'uwo mukecuru lisite zarakozwe ziriyo nk'amafaranga niba arayasohora ariko bari batwijeje ko mu cyumweru gishize ariko bagombye ko yageze ku makonti kuko twari twayatanze ubu rero twari tugitegereje twese namwe ariko mubibona ko byibura umukecuru bibangamiwe no kuba atarimo kubona aya mafaranga ngo abe yamurengera umukecuru ntabwo ari wenyine kuko hari n'abandi bakozi b'abazamu bari aho bose natwe twakoze lise ziri kumwe ntabwo ari bo bonyine gusa ni twese ariko nari nagerageje kujya igikota Kacyiru bambwira ko byahageze kandi ko bisinye badusaba nimero de konti nabujyanye ku mujyi wa Kigali kuwa 5 w'icyumweru gishize ubwo rero twari dutegereje ko amafaranga bashyira ku makonti batuvesitiriza umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kigali nawe avuga ko kino kibazo kizwi kandi kiri gukurikiranwa hakibazwa ikirimo gukorwa kugira ngo uyu mukecuru abe yavanwa muri ubu buzima bumushaririye mu gihe yaba atarimo kwishyurwa bikakuyobera nimba si inzu yaba yarafashwe nk'ingwate nacyo kikabihurizo rikomeye icyifuzo cy'uyu mukecuru ni uko yakabaye yishyurwa byaba ngo bidashoboka uyu rwiyemezamirimo akaba yazinga utwe twangushye akamusubiza inzu ye ngo dore ko atabura undi wayikodesha iminsi ikicuma ubwo azaba hagize igikorwa kuri iki cyifuzo cy'uyu mukecuru nimba azicyurwa cyangwa se akaba yasubizwa inzu ye tukaba tuzabigarukaho mu makuru ya Chata BTN TV mu murenge wa Kigali wo mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi Pap ahagana saa moya n'igice z'umugoroba nibwo mu karere ka Ruhango mu murenge wa Ruhango mu kagari ka Munini aha ni mu mudugudu wa Kibingo niho BTN TV yerekeje ku nkuru y'umuseri witwa Nshimye Umuremyi Idirisa uwo wafashwaga kwitwa n'irondo ry'umwuga irifatanyije n'umuyobozi w'umudugudu wa Kibingo witwa Muhire ngaho bamutangiriye mu masaha nimugoroba umaze baramukubita kugeza bamugize intere byatumye ajyanwa ku kigo nderabuzima gikora mu murenge wa Ruhango yeye nagiye kwa Kazungu ubu ngubwo rero birangije
kazungu yanga gusubiza sima z'abantu kandi umugore aravuga ati mu mese sima zanje ntago nyigurishije kazungu aravuga ati ntago nsubiza zose sinzi umuntu wacu imahita yahamagara mudugudu mudugudu araza aje abiganira na kazungu asubiza sima zabo kazungu rero sinzi ukuntu yahise aca inyuma ahita avuga ngo mufate muhira rero kuko nawe agira ingeso yo kuza akubita umuntu atabaje n'icyo umuntu aba ari kuza babaraje nabo ku manene mbona bahise baterana bahita baza baramundagura ahantu hose bamvunaga iyo ngeso yo kubita yayigira ntabwo ari njye akubise njyenyine kuko ari n'abandi ajya kubita ariko imana ishimwe kuko yazanzamutse ntumubivugira hari ku buyobozi bamutse buje ntimwabivuga nk'uko biri kandi nta n'igihe abaturage mutazarengana niba mutavuga ikintu uko kiri ngo umuyobozi bamuhindure bamusimbuze abafite disipuline n'ejo kandi hazahotirwa n'abandi n'ejo bundi ahotirwa n'abandi bitwaje ubuyobozi bavuze yuko bavuga ngo yatowe n'abantu uyu muntu atowe n'abantu arabashyigikira agomba no kujya hasi yabo yabayobora umva perezida wa repubulika iyo amagambo avuga avuga ati umuyobozi runaka agomba kujya hasi yabayobora ntabwo agomba kubakoresha igitugu buri gihe barabadiha rwose uyu muntu bakubise bamuhemukiye cyane rwose kubera abayobozi twatoye nibo badukubita nta muntu ukwiriye mundi kwihanira agomba nawe kumurega bakagomba nawe kumuhana cyangwa ntabwo ari byiza rwose bamukoshereje mu buryo buhagije aba baturage ariko bavuga ko ngo atari ubwa mbere bahohoteye n'uyu muyobozi w'uyu mudugudu wabo kuko ngo umunsi ku munsi akunze gufata abaturage akabakubita ibyo aba baturage banenga kuko bavuga ko ngo iyi ngiyi atari imiyoborere y'umuyobozi kuko ngo nta muturage wagakwiye gukubitwa ahubwo ngo yakegerezwa inzego zitandukanye maze ngo akabihanirwa ariko adakubiswa uyu muvandimwe se wenyine ahohoteye nanjye yageze kumuhohotera amaze kumuhohotera inshuro nyinshi ubwa mbere abugiye noteza ngo akajya avuga ngo ni igisambo mu mutwe araza ahita nkubita inkoni anunguye hano dore ni nk'uvu ngiyi hano inyuma ku mutwe ufite ikibazo mudugudu yaratubera beje adukubita buri munsi niba aratubonye amenga simbizi yitwa muhira ariko iryo zina ryo nirihera nk'aya katuyoboye neza tubwize ururimi aratubwize inkoni nk'aho turi inka nk'ubu ngubu ejo bundi aragiye yankubitiye hariya mara iminsi itatu ntabasha gukora kandi njyewe ni ryari uko nakoze ndi umwana w'umuhanda Idirisa kimwe n'aba baturage barasaba inzego zitandukanye kuba ngo zabatabara mu maguru mashya maze ngo uyu muyobozi wari wakubita umunsi ku munsi ngo akabibazwa n'inzego zitandukanye uyu muyobozi ngo ubahoza ku nkeke akaba yakeguzwa cyangwa se ngo agahabwa amahugurwa yo kuyobora abaturage atabakubita rero asaba kurenganurwa njye ngo ngubu ndumva mu mutwe harimo ibintu bimeze nk'amazi ndazunguza umutwe bikajegera umugeri wambabaje cyane wo muhereye amubise mu gatuza amakimbirane yarahari kuko mu bihe byashize hari amakimbirane twagize ngiye kubaka ambuza kubaka biba ngombwa nyine ko njya ku kagari mu kuvugana na gitifu ndubaka ariko n'ubungubu ayo makimbirane ibintu birebire tubona haje utaratowe ariko niwo mwana araza gutora ariko yaranamutoye pe arangije uwo yasimbuje birangije kuko yantezaga ikaramu njye natoye uwo nshaka arangije ajya kumubwira ngo sinamutoye ubwo noneho ahandi ho agafite ngo nanze kumutora kandi abona amafaranga ngo abona amajwi ijana ku ijana ntabwo ari ubwa mbere si n'ubwa kabiri njyewe niwe n'umugore w'abangendaho bitewe n'ubuzima bwo mu icyobero mpazi ngemba numva nta mugenzi wanjye nakwifuriza kujyayo nagiyeyo inshuro zigera muri eshatu rwose abameze nabi byaganje ni hahandi ndetse ubungubu utugori baguha saa cyenda agakombe gatanuzuye ubungubu koko ubwo uruva waturya ukweza amezi abiri ubundi ukaba ukiri umuntu n'ubungubu yankubise uruva bote y'umuntu yo mu mbavu namaze iminsi itatu ntabasha kurikiza urumva nacyo ni ikindi kibazo mugomba kwigaho rwose ikintu turagusaba kuba tuguhaye amakuru ko wazadukora kurikirana kuko mu minsi iri imbere azadufungisha akoranyije n'amarondo bazana ingoro agahita avuga ngo turi ibihaze kandi nta muntu hano udafite icyo akora nawe aba abizi nta muntu wiba twese dufite ibyo dukora ikintu rero tubasaba
Ndasaba ko mwazagaruka mukadukurikirana mukareba ko ataradufungisha. Ibi byatumye dushaka kuvugisha umuyobozi w'uyu mudugudu witwa Muhire. Mu ruhame rw'abaturage yanga kugira icyo atangariza itangazamakuru, aho yahisemo gushyiramo bugera aragenda, kandi aba baturage bamutunga agatoki yuko abahoza kunyeke bakubita. Ushaka kumya byinshi kuri inkuru BTN TV yagerageje kuvugisha umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Ruhango. Umurongo wa telefone ugeze amagingo ntagara twitaba, mugihe azatwitabira tuzagaruka kuri iyi nkuru. Hirya no hino mu karere ka Ruhango hakunze kumvikana abaturage bakunze gutaka bavuga yuko inzego z'ibanze zikunze kubahohotera, cyane cyane irondo na ba mudugudu. Ibyo abaturage bagaragaza yuko ngo imiyoborere idakwiye, gusa byababibabaje kubona irondo ndetse n'uyu muyobozi w'uyu mudugudu. Abaturage batunga agatoki babahohoterwa umunsi ku munsi bakubitwa n'irondo ndetse n'uyu muyobozi wabo. Iyi ni BTN TV, nge ndi Mahoro Samsoni ku nkuru y'umusore wakubiswe n'irondo rifatanyije n'umuyobozi w'umudugudu mudugudu, aho yaje kujyanwa mu bitaro ahani mu mudugudu wa Kibingo mu karere ka Ruhango mu ntara y'Amajyepfo.